Ibintu twabivuganye, kumva igihe twavuganye ko gahunda tuzajya tuyikora, ibintu bikarangira ngiye nkitahira. Nimba rero nubwo wararangaye ngiye nkagutera inda, ni ukuri ibyo ntabwo twabivuganye. N'ikindi wenda tuvugana, nimba uzayikuramo bizagenda biteze. Oya, shashaka ko wigenza pe, nta n'ikindi kintu tuvuga ngiye Urumva nagiye. bishoboka ko umuntu yakuramo inda? Kandi wibuka ko utwite. Ndatwite. Ushobora kuzana ibintu by'imishiha hano, Si akana kawe yawe. kakazaba nk'akihebe cyangwa se ibindi. Oya, wibuke ko utwite. Mbese si ubyemera ko ari Nirere. iyawe? Nirere. Hmm? Gabanya Si wa yawe. mushiha wawe n'umujinya. Akana kawe urashaka ko kazaba kiyahuza? None kuvuga ngo tuyikuremo. Nyiracisha make twumvikane, sibyo? Ubundi twumvikane mbese, ubundi ushaka ko Uzi ko bigenda. ushaka kugenda. Si hano niho mba. Nimba atariho ba Oya, wowe wabikoreye ariko. Nyine ndekura, ndekura. Ugeze. Tuganire nyine, utamfashe tuganire. Nose twaganira kumfashe? Nyine nimba byarabaye, cyabaye twishimye, ntabwo None. bigomba kurangira tubabaye. Nese wowe wibuka neza twarabivuganye? Tuvugana iki? Nase wigeze ukoresha kondomu? Si wari wambwiye ngo ufite imiti, ngo ibinini, ngo nta kibazo, ngo dukorere aho ngaho? Nese ni wari ugambiriye? None nimba ibinini bitarakoze? Okay, ese ndekura? Ujye hese? Ndekura. Oya. Ariko uzi ko ibi bintu byose bigira ingaruka ku mubyeyi utwite? Se kuri kundusha uburakari? Ntabwo ngiye ndi kukurusha uburakari, banza wumve ibintu ndi kugusobanurira. Iyo umugore utwite ntabwo aba yemerewe kugira ibintu by'umushiha n'umujinya, kuko bishobora kugira ingaruka ku mwana. Nyine jya ureka kundakaza. Ntabwo njye ibintu twabivuganye pe. Ngiye kugerekaho no kuguha amafaranga, ese cyari ikiraka wateraga? Ahubwo ugomba kujya gushaka akazi, Okay, kamwereke. ugategura imyenda y'umwana, kandi wibuke ko tugomba no kujyana kwipimisha. Urandu turabizi, umuntu mukuru. Ngewe n'ubundi ibintu nshoramo ujya kumbwira ngo tubikore, narakubwiye, ngewe ntabwo natinyuka umuntu ungana na mama. None reba, none reba. Ko wabitinyutse. Si ibi ni ibi ngibi ko wambwiraga neza unshuka nyine, none dore dutangiye kuzana ibintu by'imbaraga no kundakaza no kumbwira nabi. Ntuzi uragira ngo bigende bite? Ugomba kuza tukabana, Ntabwo nyine ugashaka akazi. Ntabwo niteguye kuba umugabo pe. Apana biriya byawe, ugashaka akazi, tugashaka igitunga urugo, tugakora umuryango. Ntabwo ngiye niteguye Ubu kuba wakuze, ntabwo ukiri umwana. Umwana se atera inda? Umugabo kandi uri umugabo Aha rero wanjye. nyine reka Si byo? ngende, reka ngende nyine. Nose ndaha Umwanzuro ahangaha. wawe ni uwese? Ubwo Tuyikuremo. nanjye simbizi. Nose watse ubundi twayikura? Ufite amafaranga se? Sisi wambwiraga ko uyafite. Ayakuramo umwana se ntabwo yagura imyenda? Numva ndahamagara mama mu cyaro tugurisha isambu. Ubu uri ahangaha, uri ukuri, nta kindi kintu ufite. Umunsi ubu urumva nta mfite, nta mafaranga mfite nyine, kandi ibyo wari ubizi byose. Umunsi kuki wemeye ko nyine tubikora ikajyamo? Oya, ugomba kujyamo kandi ugomba kuntunga. Wivugisha ngo uri umwana, warakuze, warakuze. Ese chéri, urimo kumbwira ngo ugiye kugurisha, sibyo? Kujya kugurisha byihorere, amafaranga arahari, ibyo kurya birahari, sibyo? Njye nzakurera kandi nzakurerana n'umwana wawe. Aha rero nyine Sibyo. bumpaye senkani basi. Ikibazo se kiri he? Byihorere kugenda, igumire hano tugumane, tubane. Nkwizere? Nyizera. Ngewe wari umaze kuntera ubwoba pe, numva ngewe n'umutima wanjye utarajya hamwe. Oya, humura, amafaranga ndayafite, nta stress, kugira ngo tubane nyine. Siko umutima wanjye wari ugeze nko Ubane n'umwana ugeze nko wawe. muri Kenya. Ibyo bintu byihorere, ahubwo uba umugabo mu rugo. Ubu imitungo yanjye yose nayikweguriye, igiye kuba iyawe ubu, sibyo? Ibyo ndumva byishimye, ariko baba bavuga ngo kuba umugabo ku nshingano z'urugo ngo ziravuna. Oya, humura, sibyo? Humura chéri, ngwino tujye kubiganiraho, ngwino tubiganireho chéri.